Ahubwo nabonye ahantu mu gihugu kimwe ngo nta musore wemerewe kurongora adafite ibiti 10 bya avoka. N'ibiti 100 by'ikawa. Kandi ni inkuru ya nyayo. Ese nyine biba biri sérieux, hari ahantu biragoye. Urumva, waba urara ufite Bibiliya mu nzu? Nyese wakora iki? Kandi ufite uzi ahantu bazigura kuri make, ariko sha ubwo se Bibiliya wanditsemo amagambo yo kukuyiba no kugufera. Reba n'imbaraga zo kubaho ubutaha usanga wamaze gukira. Ntabwo wabona ufite Bibiliya mu nzu. Kirazira. Uretse ko utaca urupapuro ngo ururye, biragoye, kereka uruciye ukarunywesha itabi, kandi nabyo RIB ishobora guhita ibiri maso. RIB ibiri maso ishobora guhita ikugeraho. Bije nk'umucunguzi tugiye gucungura. Bibiliya ifite akamaro kenshi, wakinnye aricyo kintu cya nyina Usigaranye wayigurisha. Ukaguramo ibiryo. None se ubu wakena Ariko ufite umugore hari ahantu handitse ngo mwiza? Wabigenza ute? Wamugurisha. Ushakamo make make nyine, ukamureba amaniga y'iki n'icyo yishe, ukavuga ati: "Kozaho ugende sha." Gusa waba urara. Ariko bala ya. Kuriya bitangira ubuntu se. Ibaze ko mama warimo arakureba avuga ngo wagurisha Bibiliya waba uraye. None se we yaba urara ugira ngo ubu se ugiye mu rugo wayihasanga? Saranayinywereye imbere yanjye ahubwo. Oya, mama ntabwo agira ubwo bugore. Ntabwo yasonzana Bibiliya. Ntabwo yasonzana Bibiliya cyangwa ajye gusenga ashonje. Abeshya Imana. Yajya Nanjye hehe? nyine jya guhiga amafaranga, bro. Ubu ku cyumweru ujya ukajya gusenga ushonje, jya guhiga ibiceri. Imana irasubiza, Kadafi. Imana irasubiza. Yego. Iyo ugiye gusenga nyine hari ahantu handitse ngo nunshakana iki? Umwete. Umwete, ngira ngo nza uzambona. Nanjye nuko nanjye nunshakana umwete uzambona. None se kuki waseka umuntu ugiye gusenga ku cyumweru ngo nuko ashonje? Ntabwo musetse, wowe urashonje wajya gusenga, uze wasirimba ute? Wabisirimba ute udahaze? Wareba ahantu ukura uduceri duke, ukabanza kurya, ukabona kurya. Ntaho kudukura se, icyizere cyonyine usigaranye ari ku Mana. Ntabwo bikunda, nta hantu namwe higeze. Ubwo wenda nimwe muca abantu intege, ahantu higeze habura ahantu ho gukura amafaranga. Ubu nta na rimwe uraburanirwa se? Mbo. Ufite Bibiliya? Mfite Bibiliya biragoye. Haba harimo gitanu tu, tanu no mu biryogo wakwishyura bonema, ujya uza kurya agashyimbo na capati ugashira icyumweru. Ariko ibaza ko nka mama aba arimo arakureba, mani. Ariko mama wanjye kuki ukunda kumvuga nkaho umuzi, nkaho muziranye? Reka, kandi nziranye n'umuhungu we, turaziranye. Umuhungu we, mbwira uwo ugendana. Hari ahandi hantu ukora ibiganiro se akubona atari hano? Uriya avuga ati umuhungu wanjye, uzi ko rimwe ashaka kuzandega ati: "Wumvise ibintu umuhungu wanjye yavugiye kuri kamera?" Ahubwo rimwe azakurega kuba mpamvu ushaka kunyobya, ubwo turiya muntu uko mbona ashaka kunshikira umwana. Ngo azasonzane Bibiliya. Inzara izaca umwana wa Nyaramweru za Kigali, icyumba cyabagamo igitaramo ko gisigaye kibamo inkwavu, azaza abe he? None se Nasubira igitaramo biragoye.